Mbere y'urubyiruko yavuze yuko ikibazo atari abanyarwanda ngo ikibazo ari perezida wa repubulika ko uzashaka kumukuraho wese azamufasha iriya mvugo ya Tshisekedi yuko ashaka gukuraho ubutegetsi mu Rwanda yari atari ukubeshya hari n'ibyakozwe byashakaga gusabota inama ya Coga bakanafata ubutegetsi muri icyo gihe ayo makuru n'ukuri n'ukuri hariya hari ingabo ku mupaka hafi yawo 15,000 umutekano ni ikintu cyangombwa ndetse cyane rwose ndetse abahanga benshi batandukanye mu mibereho ya muntu bawushyira mu bintu bya mbere nkenerwa bya muntu bitwita primary needs ubuyobozi bw'igihugu icyo ari cyo cyose ni ikintu nyamukuru bishyira imbere kuko ubundi buzima bw'igihugu bwose bushingira ku kuba gifite umutekano politiki z'ibihugu bitandukanye usanga kenshi zigaruka ku mutekano cyane kimwe nk'ibindi bihugu u Rwanda na DRC cyangwa se Republika ya Demokarasi ya Congo ntibisanga politike zabyo zishingiye ku mutekano n'ibindi ma genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 impunzi nyinshi zahungiye muri Congo ndetse FPR nyuma yo gufata igihugu iza no gukomeza muri Congo gucyura impunzi zari zicumbikiye umutwe wa FDLR n'abandi ba genocideri basize bahekuye u Rwanda ndetse bafite gahunda yo gukomeza guhungabanya umutekano w'u Rwanda muri iki gihe DRC nayo ifite impunzi nyinshi cyane ziri mu Rwanda kandi ihora ishinja u Rwanda kugira urwitwazo kugira ngo ihungabanye umutekano wacyo ndavuga Republika ya Demokarasi ya Congo umuvugizi wa leta ya Congo mu minsi yashize yigeze gutangaza ko bazatera u Rwanda ngo bagacyure impunzi zabo ziri mu Rwanda nje ndi havi ndaje ngo turebe uko Congo yigeze gushaka gukora ibi ngibi naho ubundi iyi ni Vyama Empire ndaje uturebere hamwe uko bino byari gukorwa tariki 22 z'ukwezi kwa kabiri mu 2023 ikinyamakuru cyandikirwa mu Rwanda igihe.com cyanditse inkuru yari ifite umutwe ugira ati kwemera gucyura impunzi uko DRC yashatse gufata Kigali bikanga ikiganiro na Alain Mukuralinda cyanditse ko guverinoma ya Republika ya Demokarasi ya Congo yarutse gutungurana umuvugizi wayo Patrick Muyaya avuga ko bagiye gushura kuko bacyure impunzi zabo zisaga 80,000 ziri mu Rwanda bagamije kuvanaho icyo yise urwitwazo u Rwanda rukora rukoresha ngo ruyibuze umutekano ibi byatangajwe hashize iminsi 2 muri Addis Abeba muri Ethiopia habereye inama y'abakuru b'ibihugu bya Afrika aho mubyizweho bigafatirwa imyanzuro harimo n'umutekano muke mu rasirazuba bwa Congo n'impunzi z'icyo gihugu zirimo nizimaze imyaka 27 mu Rwanda na Uganda ibi kandi byabaye mu gihe umutekano n'umubano hagati y'u Rwanda na DRC ukomeje kuba mubi kwera uburyo icyo gihugu gishinja u Rwanda gufasha umutwe wa M23 ni mu gihe u Rwanda rushinja DRC gukorana na FDLR no kuyiha intwaro kagamijwe guhungabanya umutekano warwo umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda Alain Mukuralinda yashuriye igihe.com ko icyo gihugu muri Kamena umwaka ushize cyanashatse kugaba ibitero ku Rwanda ngo ruvaneho ubutegetsi bikaza kuburizwamo eka tubabwire uko ikiganiro cya Alain Mukuralinda n'ikinyamakuru igihe.com cyari kimeze ikinyamakuru igihe.com cyatangiye kibaza umuvugizi wa Repubulika y'u Rwanda wungirije Alain Mukuralinda kiti umuvugizi wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo yatse kuvuga ko igihugu cye kiteguye gucyura impunzi zabo ziri mu Rwanda mwe nka guverinoma mwabyakiriye mute hanyuma Alain Mukuralinda yagize ati twabyakiriye neza kubera ko hari icyo cyahindutse muri izo mvugo ariko tubyakirana n'impungenge kubera uburyo byavuzwe abayobozi ba Congo nk'uko duhora tubivuga bakunda kwivuguruza iki kibazo cy'impunzi cyari cyafashweho umwanzuro i Rwanda buracya umuminisitiri wa Congo aravuga ngo na munyekongo nyawe wahungira mu Rwanda bivuze ko abahari atari abanyekongo uwo minisitiri n'ubu aracyari muri guverinoma uyu munsi tubonye minisitiri w'itumanaho bwa mbere avuga ko za mpunzi zihari ni ibyo kwishimira ko noneho bemeye ko hari ikibazo cy'impunzi kigomba gushakirwa umuti nk'uko ibyemezo bitandukanye bashyizeho umukono bibategeka igiteye impungenge n'amagambo bakoresheje bavuga ko impunzi zihari ngo ariko tugiye gukemura ikibazo kugira ngo dukoreho urwitwazo rw'u Rwanda birababaje kuri guverinoma ivuga ko ishinzwe kurebera abaturage bayo
gufata abantu barenga 180 ba mu ngambi ukabyita urwitwazo. Nuko ikinyamakuru igihe.com cyakomeje kimubaza kiti ubwo mwizeye ko RDC izabishyira mu bikorwa ibyo yavuze. Hanyuma Ade Mukularinda yasubije avuga ko agira ati dukurikije uburyo babivuzemo umuntu abigiraho gushidikanya ntabwo ibi ari ubwa mbere, kuko iyo uvuye mu nama wagera hanze ugahita uvuga ngo ibi bintu sinabisinye, ugahita ukora itangazo rindi risobanura uko ubyumva, uhita uvuga uti ibintu bashyizeho umukoro banza batazabishyira mu bikorwa. Ikinyamakuru igihe cyabajije niba RDC yaravuze ko muri iyo gahunda yo gucyura impunzi izakorana n'abayobozi bayo b'inzego z'ibanze bagomba kwemeza niba koko abo bantu ari abanyekongo. Hanyuma Ale Mukularinda aravuga ati byo ni bimwe Kongo yiha ububasha idafite. Ntabwo urugero ejo bundi yiha kwirukana abasirikare b'u Rwanda bari mu buyobozi bw'ingabo za EAC. Umuryango ubasaba isobanuro mu gihe batarasubiza bataha bajya he. HCR ku isi niyo itanga stati y'ubuhunzi, abazemeza ko ari abanyekongo bakagombye gutaha. Kutuvuga se ko hari abantu bagiye kumara imyaka 26 cyangwa 27 niba baraje ari bakuru bakaba barabyariye hano mu Rwanda kandi Kongo naho yigeze ibandika, bizagenda gute? Hashiseriyo irabazi. Ibyo byose nibikwereka ko bishobora no kudashyirwa mu bikorwa. Ale Mukularinda yavuze ko hari munyenge z'uko RDC itazashyira mu bikorwa imyanzuro wo gucyura impunzi. Nuko ikinyamakuru igihe cyakomeje kibaza niba RDC yemeye gucyura impunzi. Hashize iminsi ibiri habaye inama y'abakuru b'ibihugu Addis Abeba. Yabajije ati ni ibiki byahabereye byatuma igaruka yahinduye imvugo? Nuko Alain Mukularinda asubiza ati burya iyo abakuru b'ibihugu bateranye iyo bagomba kubwizanya ukuri, niyo ijwi ryagombaga kuzamuka rirazamuka. Biragoye ngo ube wajya kubeshya abantu bafite amakuru. Amakuru bafite bayahabwa n'abari mu burasirazuba bwa Kongo. Roni irahari, ingabo za yase zirahari, nabwo bantu bose bahuriza ku kintu kimwe. Wabasubira imbere ngo ubasubiriremo zambwirwa ruhame. Nuko ikinyamakuru igihe cyakomeje kibaza kigira kiti kugira ngo impunzi zitahe nuko icyo zahunze kiba cyakemutse. Uyu munsi mu burasirazuba bwa DRC haracyari imirwano, kuko icyo gihugu cyemeye ko bataha bizashoboka. Hanyuma Ale Mukularinda yasubije agira ati uwo bavuze kuriya baramutse babishyize mu bikorwa byasaba ko babanza gukemura icyatumye abantu bahunga. Ukemuye ikintu cyatumye abantu bahunga, ikibazo cyaba kirangiye. Reka rero twizere ko bavuze kuriya babitekerejeho. Ntabwo abantu basubirayo hari imirwano, ntabwo basubirayo bicwa bazira uko bavutse. Basubiyeyo icyo bahunze cyaravuyeyo. Twese twaba dufite amahoro muri aka karere. Nuko ikinyamakuru cyakomeje kimubaza kiti ese ni mu kicya kuko kubyemera kwa RDC gushobora kuba umutego. Ale Mukularinda yasubije agira ati niba harimo umukino tuzasubira ku ijambo Tshisekedi yabwiye papa ko bateze umutekano muke ari ibihugu by'ibituranyi. Nabwo yavuze ko igihugu kimwe, yavuze imitwe yitwara gisirikare, nabwo yavuze umutwe umwe, yavuze ko ari ibihugu by'ibihangange azatubwira ibyari byo. Na mutegurimo niba narimo niba bawiteze bwo basobanuraga neza icyo babona gitera ikibazo hariya. Ntabwo rero wakongera kwitwaza igihugu kimwe kandi warabyivugiye. Nuko nyamakuru igihe cyakomeje kigira kiti hari ubutumwa bwa Kongo yaba yarohereje mu buryo bw'imikoranire hagati ya leta bamenyesha ko ishaka gukiyona impunzi zayo. Ale Mukularinda yakomeje agira ati na butumwa turakira ni nabyo twavugaga ngo reka tureke guhita duhamya dushingiye ku buryo bisanzwe bigenda ko batazabikora. Nakabuza nakibabuze ejo n'ejo bundi kwandika nakibabuza kuza kubasura, ibyo byose birashoboka kandi u Rwanda rwiteguye kubikora. Nuko umuvugizi wa guverinoma ya RDC Patrick Muyaya yetse kuvuga ko FDLR ari umutwe ugamije impinduramatwara aho kuba umutwe w'iterabwoba. Mwabyakiriye mute?
Ale Mukuralinda yasubije ati Perezida Tshisekedi imbere ya LFI na France 24 yavuze ko abo bantu bahari ariko bacitse intege hari amabandi ari nabo ngo bishe ambasaderi w'Abataliyani. Ministri w'ubanyi n'amahanga ku munsi wahariwe radio ubwo yari kumwe na ministri w'itumanaho yavuze ko abo bantu batabaho. Mugenzi w'itumanaho muri icyo kiganiro avuga ko bahari ariko bashaje. Perezida w'Inteko yagiye mu Bubiligi akora ibiganiro n'abanyamakuru ati FDLR ni urwitwazo rw'abanyarwanda. Niba se abayobozi bakuru b'igihugu bavuga imvugo enye zitandukanye ku mutwe umwe, uragira ngo tuvuge gute? Izo mvugo zitandukanye bivuze ko FDLR ihari. Hari amakuru aherutse gutangazwa ko RDC yashatse kugaba ibitero ku Rwanda ubwo rwakiranaga inama ya Coga hagamije gufata Kigali. Byaba ari byo? Ademukuru arinda ati ni ukuri, hariya ku mupaka hari ingabo hafi 15,000 y'u Rwanda ruvuga ko umutekano warwo urinzwe. Bagenzi banyu bajya babivuga ngo ikintu cya mbere ni amakuru, ntabwo ari ibanga. Igitekerezo cyari gihari, indayo mpamvu wenda imirwano ikomeza, wenda icyo cyizere kiracyahari. Mubona ibibazo bya Kongo bizakemuka bite kugira ngo yongere ibane n'u Rwanda? Hari mukuru arinda ese asubiza iki kibazo rwose bwangu avuga ati ni ugushyira mu bikorwa imyanzuro iba yafashwe mu karere, niyo Kongo iba yashyizeho umukono ikareka kuvamo ngo ivuge ibindi, ikareka kuvamo ngo yirukire iburayi, kuko ni ikibazo cy'imbere mu gihugu ikeneye igisubizo cy'abanyafurika. Ngayo nguko nuvuga ngo u Rwanda rwari bwaterwe na Kongo muri cya gihe, u Rwanda rwari rugiye kwakira inama ya Coga. Nge ndi havi, iyi ni Vyama Empire.